tariki nziza itari igiharwe tuzaza tugasaba umugeni umuryango watera muvandimwe ruremesha naje n'umuryango tuje kugusaba umugeni Clementina tumusabira Jean de Dieu azababa Yohana wa Mungu bakina ari kumwe Dedare ku rusenge Imana iduhanane umugisha munyemerere kuko Clementina arahari kandi nawe arakuze ageze igihe cyo gushinga urugo ano kana uramenya ko ari we ko nurawanara ko numba yana biraso nyamara babasore nta ufite uvuga mu ruhanga nk'uko mubibona yamaze kwana namwumvishije ko rusenge tere ntambwe ugende umubyeyi akuramutse ngokora rusenge egera umubyeyi akuramutse icyo tutakora iwacu tujya turamutse ababyeyi icyangicyangi rero witwa nkawe cyuba gira umugore namushimye umuhamashyi umugore dore umukwe wacu Mwana wacu rero uriya muryango uriya hariya uhagarariwe n'uriya mugabo w'imfura ufite uruhanga umeze nk'urwa Rudahigwa akaba intwari cyane avuye umuryango kwa Gacinya uburibu uriho abantu abona ku muryango wacu nawo banyagusenge banyukurume basobanyu n'inshuti z'umuryango bose barahari babibonye ubu rero tumaze kunywa ubuki tumaze kunywa imitobe ndetse n'amashyo bayazanye usaza wawe yabikubwiye urakoze cyane kuko ntagutunguwe ubwo rero ibyo byose umuryango wabyemeye maze uriya mugabo aravuga ngo ni wowe bashaka ndetse tubanza kubyitiranya na murumuna wawe Mukesha Imana ariko asobanura neza ko ari mushimiye Imana ubu rero umuryango wagutanze imbere y'imbaga nabikubwira ndagukunda ntacyo nakunganya hanya kubyara
ndagukunda ngwino tete tete ramya ku bwanyu bitarimo gahato gaturuka ku bandi ni ku bwanyu yego ni ku bwacu yego ni ku bwacu njyewe ko Rusenge Jean Didier nemeye ko we mushimira Imana Clementine mbere umugore kandi nje ko guhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro ari mu makuba wa muzima cyangwa urwaye ubwo nzagukunda kandi nzakuba iteka ryose kugera dupfuye njyewe mushimira Clementine nemeye ko wowe ku Rusenge Jean de Dieu mbere umugabo kandi ngusezeranije ko nzaguhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro no mu makuba wa muzima cyangwa urwaye kubyo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugeza
Imana nyir'umuntu budashira nikomeze isezerano mugiranye mu ruhame rwa Kiliziya kandi basengereze umugisha wayo mutagatifu. None rero ikimarewe muri hamwe mu myaka gitandukanye. Uwingabire Josiane. Mutima.